nasanze ari wowe nyine nubwo najyaga nitesha mbere y'umugisha mu buzima bwanjye ndagushimira warakoze. Thank you.
Very special. Ibu Cino Evo, ibu Nini Sedung Berjangko, dan ibu Upre Berjangko. Baru dua. Baru sejalan. Tadi nama Melo untuk memasuki ukur pesawat tanya. Ibu Cino Evo, dan ibu Kode Baru Evo. Semua ibu Cinta. You were my strength when I
guseka reka mpangare ababyeyi bandahiwe Yeah, we said, well, we said, yeah,
Amazina yabo yari ku kitabo cy'ubugingo. Ijoro bari nabo
wajye gufata ikintu cyatumye cyane nabo natwe tugiye gufata izindi serivisi twahaye natwe reka ntidutuze kuvugana nabo ariko uwo wese kumana natwe tutabashe gukora kugira ngo atubere ubuyobozi kandi abere ubuyobozi n'umuryango mushya none reka dusubiza bya yesu Kuri nyumfashe